Zeyipafu. Ndagusuhuje wowe ukurikirana Zeyipafu TV. Perezida Evariste Ndayishimiye w'u Burundi yagaragaje ko ahangayikishijwe no kuba hari abagabo b'i Bujumbura bishoye mu biyobyabwenge n'inzoga zikaze, bikarangira babuze ubushobozi bwo gutera akabariro. Ubwo yari mu muhango wo gushyiraho guverineri wa Bujumbura, Generali Majoro Aloys Ndayikengurukiye, byabereye muri Stade Intwari tariki ya 12 Kanama 2025, yamumenyesheje ko mu bibazo byugarije abaturage muri iyi ntara harimo no kwiyahuza ibiyobyabwenge. Ati: "None murabizi ko mu Burundi hari abantu birirwa biyahura. Mvuze kwiyahura mwavuga ngo ni ukwimanika mu mugozi. Kunywa ibiyobyabwenge se si ukwiyahura? Abantu banywa ibiyobyabwenge baba biyahura." Ndayishimiye yavuze ko i Bujumbura hari abagore bitabaza abapfubuzi kubera ko abagabo batagishobora kubashimisha mu buriri bitewe n'ibiyobyabwenge n'inzoga zikaze zabaciye intege. Tuyibutse ko abapfubuzi ari bamwe bavugwa baza gukora akazi kaba kananiye abagabo babo. Ndavuga akazi k'imibonano mpuzabitsina hagati y'abashakanye, aho umugabo bivugwa ko kaba kamunaniye, hakaza uwo bita umupfubuzi akaza kugakorera uwo mugore umugabo we biba byamunaniye. Evariste Ndayishimiye akaba yarakomeje avuga ati: "Abacuruzi bo ntubabwire, bikenereye amafaranga gusa, ku buryo abagabo batagishobora gukora ikintu na kimwe, yemwe n'ingo zarasenyutse." Akaba yaraboneyeho guhita ababaza ku bigendanye na terme ivugwa muri uwo mujyi wa Bujumbura ngo abapfubuzi, aza kubabaza ati: "Se ubundi muzi ko iriya terme ituruka kuki?" Uyu mukuru w'igihugu yasabye guverineri Ndayikengurukiye guca ibibazo biteza akajagari Bujumbura, n'iyo abantu baba babona ko ari bitoya, nk'inzoga zikaze ndetse n'ubusambanyi. Abenshi bakaba barahise bibaza urwego bigezeho mu bigendanye n'abapfubuzi, ku buryo byageze no ku mukuru w'igihugu cya Repubulika y'u Burundi, akaza kumenya ayo makuru y'uko hari abantu babaswe n'ibiyobyabwenge, ku buryo akazi ko mu buriri batakikubahiriza uko byagenywe cyangwa uko bigomba kugenda, bakaba bafite abaza kubakorera akazi ari bo bitwa abapfubuzi. Ngayo nguko, niyo makuru yavugwaga mu gihugu cy'u Burundi. Andi makuru ni mu mwanya mutoya uri imbere. Zeyipafu.